Ndabasuhuje, twagarutse mu muziki. Twari tumaze iminsi dusa nkaho turi mu tundi tuntu. Nababwiye yuko iyi channel ibagezaho ibintu byinshi binyuranye. Hari igihe biba ngombwa iyo twabonye akanya tugasimbukira nko muri siporo n'andi ma event atandukanye, ariko cyane cyane iyi channel ibereyeho kugira ngo twige ahanini umuziki. Ni nayo ntego yanjye, kugira ngo tubashe kuba twamenya amanota, gusoma indirimbo, gucuranga piano n'ibindi byose bigiye bitandukanye mu muziki. Uyu munsi rero tugiye kuvuga ku bijyanye no guhuza amanota n'amagambo. Iki ni ikibazo gikunda kugaruka cyane cyane muri comment mugenda munyandikira. Inyinshi muri zo ziba zivuga kuri iki ngiki cyo kuvuga ngo guhuza amagambo, guhuza amanota n'amagambo. Reka tubivuge ku buryo burambuye uyu munsi, kuko hari ukuntu najyaga mbinyuraho nihuta, ariko kubera ko mukunda kubigarukaho, reka tubivugeho noneho nawe ube usubijwe. Ndashimira rero abantu mwese mugenda munyandikira. Ubwo nari mvuze icyo tugiye gukoraho kugira ngo wa wundi ureba video agahita agenda amenye ibyo twari tugiye kuvugaho, nanagaruka abonye undi mwanya. Bibaho, hari igihe ureba video uwihuta, ariko wenda wabona akanya ukaza kongera kuyireba. Ariko cyese cyangwa wenda n'iri somo ukaba wari usanzwe urizi, wenda wararibonyeho. Ariko ibyiza nakubwira ngo kanda subscribe, noneho ubutaha nuzajya ubona n'irindi somo ritari iri ngiri ubashe kuba warireba urimenye. Mbibutse rero ko iyi channel yitwa Ndabakunda TV. Iyo turi kwigana umuziki, nkunda kubabwira ko nanone hari indi channel yitwa Theo UBS and Music. Ni ukwandika gutya ukabareba amasomo yandi. Nayo mu isomo ryarangiye nakoze nashyizeho irisa n'iri, ariko ku yindi ndirimbo itari iyi ngiyi turimo tugiye gukora hano, kugira ngo nibura umuntu wabibonye ariko akumva bidahagije asimbukire no kuri iyi ngiyi Theo UBS and Music, arebe ku buryo buhagije uburyo ki ushobora kuba wafata amagambo ukayahuza n'amanota. Nibura umuntu unyandikira akambwira ngo byanze, abirebe yitonze, agenda agerageza aho azajya abona amanota akabasha yabashije kuyasoma, amenye ko n'amagambo iyo yashyizeho nta kintu gihinduka. Ubanza mvuze ibintu byinshi, muyihanganire, ubundi bashaka ko dukubita tubangura tukihuta. Reka nze rero turebe ibijyanye no gufata indirimbo, gufata amagambo ukayahuza n'amanota. Reka tubikurikire mu gitabo. Noneho ba bandi mukomeza kunsaba ngo tugerageze guhuza amanota n'amagambo, mwigire hino turebe kano karirimbo bakita Ibisiza n'Imisozi. Nk'uko nabibabwiye mbere na mbere, iyo ugiye gusorofeya indirimbo, kuyiririmba ku manota, ubanza kureba ngo iri mu yihe gamme. Ibintu by'amagamme rwose nizere ko ubwo abantu turi kumwe hano nonaha mubyumva, kubera ko twabyizeho. Umuntu utabizi aze kureba ayo masomo arahari y'amagamme, kugira ngo ubashe kuvumbura indirimbo gamme irimo. Ariko wenda reka tubivugeho gato. Nababwiye yuko iyo ugiye kuririmba indirimbo ugasanga hano harimo akego kamwe, akangaka kano kadièse, iyo ari kamwe buri gihe kaba kari muri fa, aho fa igomba kuba iri. Ni ukuvuga ngo iyo ugasanze hano kuri fa, biba bisobanuye ko iyo ndirimbo gamme irimo ari gamme ya sol, kuko nababwiye ko ahantu akego kari, inota rikurikiyeho niryo iyo gamme iba irimo. Ubu rero kubera ko hano kari kuri fa, turi muri gamme ya sol. Iyo rero umaze kumenya ko turi muri gamme ya sol, uhita ushaka ahantu amanota ya do ari. Amanota ya do turayashakira ahangaha, aho urufunguzo rwa sol rusanzwe rufungurirwa. Aha niho twajyaga dushakira amanota ya sol mu buryo busanzwe, ariko ubu ngubu kubera ko turi muri gamme ya sol, iri ngiri rigiye kuba inota rya do. Ibyo ngibyo twabyizeho, kugira ngo nsubiremo gatoya wenda abantu batabisobanukiwe, ariko byaba byiza kugira ngo ubyumve neza ugiye ukareba amasomo yacu y'amagamme, noneho ukayiga. Ubwo rero iyo ndirimbo, nababwiye ko mbere na mbere iyo ugiye gusorofeya indirimbo iri ku manota, amagambo aba ahari uri kuyareba, ariko kandi uri kureba n'amanota. Ikintu cy'ingenzi ubanza ni ukubanza kureba ngo ese amanota hano arasona gute, kugira ngo uze kubona uko ushyiraho n'amagambo, ukanita kandi nanone. Ku cyo bita igipimo cyangwa se mesure indirimbo irimo. Mbere y'uko tutangira gusolfeya, reka nanone nongere mbabwire akandi kantu. Nababwiye yuko iyo turi muri gipimo cya 4/4, muri kubibona ko ariyo gamme, ko ariyo mesure turimo, igipimo cya 2/4 cyangwa se mesure ya 2/4. Twibukiranye ko nababwiye ko mu gipimo cya 4/4 hagomba kuba harimo noire enye kugira ngo ubone uko uza kubitera. Haba harimo ngo utera rimwe, kabiri, gatatu, kane, ta, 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 ta. Izo ziba ari noire: noire imwe, noire ebyiri, noire eshatu, noire enye. Igipimo cya 4/4 kikaba kirarangiye. Cyangwa se nanone ukaba washyiramo blanche ebyiri, kuko mubizi ko ubwo nabwo zaba ari noire enye, kuko blanche imwe birimo noire ebyiri n'indi blanche ikabamo noire ebyiri. Ni muri ubwo buryo. Ariko murabona ko aha ngaha bashyizemo udukoroshi tubiri twonyine, ubwo iyi ni ukuvuga ko ari noire imwe. Tugiye kubireba. Ibi nabyo rero bibaho, nagira ngo nako mbanze gasobanureho. Iyi bayita mesure incomplète. Ni igihe mu gutangira indirimbo usanga hagati y'umurongo wa wundi bita barre de mesure, mbere y'uko urawumanura, ariko ugasanga nubwo umanuye igipimo kituzuye. Icyo gihe ureba ibiburamo. Bisobanuye ko hano ubwo turatera gatatu ducecetse, niko twavuga ta, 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 gatatu. Ubwa kane aribwo tuvuga, kuko iyi noire imwe, izi koroshe ebyiri zingana na noire, ubwo ni noire ya kane yuzuza igipimo. Izindi eshatu ducecetse, tukabona gukomeza nk'ibisanzwe. Kugira ngo nako gasobanureho, reka noneho turebe aya manota uko aririmbwa. Okay, noneho ngiye kugerageza, tugiye kugenda gake gake kuko turimo kwiga kugira ngo abantu babyumve neza. Hari igihe njya mbabwira ngo twihuse, ariko noneho reka nze tugerageze twihangane, tugende gahoro kugira ngo wenda n'undi wese ubibonye bwa mbere cyangwa se wari ubiziho ariko atabizi cyane abyumve. Nari mvuze ngo ubibonye bwa mbere we guhita asoma aya manota. Urabona harimo n'adomye twarayize, harimo n'ibyo bita soupir. Ibi byose twagiye tubyiga, ariko ubibonye bwa mbere bino ntabwo wabyumva byo. Ariko ndi kuvuga babandi twari tumaze iminsi twigana bansaba ko twahuza amagambo n'amanota. Hano turavuga rero, iyi ni do, twabyumvikanye, kubera ko turi muri gamme de sol: do, ré, mi, mi, fa, mi, do, ré, so, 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 mi, so, so, la, la, so. Ni uko nguko: do, ré, mi, mi, fa, mi, do, ré. Uhita uceceka kano kanya: so, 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 mi, so, so, la, la, so, do, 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 so, la, so, fa, mi, fa, ré, mi, ré, so, fa, mi, ré, ré, do. Ukaba urayirangije, kuko urabona ko hamanuye akandi karongo. Reka noneho twongere dusubiremo amagambo, amanota neza, noneho duhita tubihuza n'amagambo. Turabona do, ré, mi, mi, fa, mi, do, ré, so, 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 mi, so, so, la, la, so, do, do, so, la, so, fa, mi, fa, ré, mi, ré, so, fa, mi, ré, ré, do. Do, ré, mi, mi, fa, mi, do, ré, so, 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 mi, so, so, la, la, so, do, do, so, la, so, fa, mi, fa, ré, mi, ré, so, fa, mi, ré, ré, do. Birumvikanye: do, ré, mi, mi, fa, mi, do, ré. Uhita uceceka kano kanya. So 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 mi so so ra ra so do do so ra so fa mi fa re mi re so fa mi re re do. Noneho tugahita dushyiraho amagambo. Amagambo rero, nk'uko mwakomeje kubinsaba, nta wamaze kumva amanota ubundi nta kiba kigoye. Ikigoye kurusha ibindi byose no kumenya ubu gusoma aya manota. Ntabwo ikigoye ari ugushyiraho aya magambo, kuko urumva niba tuvuze ngo do re mi fa mi do re, biroroshye kuvuga ngo ibisiza n'imisozi. Noneho niba hano uvuze ngo ubwo kano kanya uceceka kangana nuko bagutegetse, iyi ngiyi bayita soupir. Noneho hano turavuga ngo so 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 mi so so ra ra so. Mbibutse ko turimo gusoma aya manota yo hejuru gusa ya soprano, ayo hasi ya alto areba hasi twabaye tuyirengagije. Niba rero hano uvuze ngo so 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 mi so so ra ra so, n'amagambo uzaba ngo bitaratangira kuremwa do do so ra so fa mi fa re, Imana yari igufite mi re so fa mi re re do mu bitekerezo byayo. Nizere ko kano kantu kumvikanye. Abantu mwahoraga mubinsaba, nizere ko tubashije kubyumva. Reka noneho tubikore vuba vuba twihuse. Urutangira ngo do re mi fa mi do re so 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 mi so so ra ra so do do so ra so fa mi fa re mi re so fa mi re re do. Gushyiraho amagambo ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa, Imana yari igufite mu bitekerezo byayo. Okay, nizere ko noneho ubu ni ukuvuga ngo ibi bintu tubyibanzeho cyane, bijyanye no guhuza amagambo, amanota n'amagambo. Rwose nawe wicare hamwe, wenda wasubiza n'akavideo inyuma ukagenda ureba uko inota twarivuze, washaka ugafata agace gato, tuvuge niba ugejeje aho uvuze uti, do re mi fa mi do re, uhite wirebera no hasi ibisiza n'imisozi. Noneho urebe izi ngizi ko ari solo, so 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 mi so so ra ra so bitaratangira kuremwa do do so ra so fa mi fa re, sibyo? Imana yari igufite mi re so fa mi re re do mu bitekerezo byayo. Ubwo iyo baguhaye indirimbo imeze gutya, bakaguha amanota, barangiza bagashyiraho amagambo hepfo, bagashyiraho ibindi andi magambo, aya ngaya biba bisobanuye ko. Ibi bitero byose by'indirimbo turagenda tubihuza n'aya manota baduhaye, kuko nta yandi bashyizeho. Urafata n'ubundi kino gitero kimwe cy'imirongo 20 ugishyireho nk'uko aha ngaha babikoze. Uno murongo wa mbere, uyu wa kabiri, uyu nawo uwushyira aha ngaha, ubiririmbe uko bisanzwe. Ubu ni ukuvuga ngo hano twavuga ngo: icyaha cy'inkomoko umuntu wese avukana, niwe Yesu cyabanduraho, habe mu bitekerezo. Gutyo gutyo ukagenda ukomeza ukavuga ibingibi byose. Nizere ko aka kantu kajyanye no guhuza amanota n'amagambo noneho ngatsindagiye. Ubundi najyaga mbinyuraho niruka, ariko aka kanya tubivuzeho. Ubwo ushatse aba kumenya ngo alto yaririmba gute, wafata ayo manota yo hasi nayo ukayaririmba, wayarangiza ugahita ushyiraho amagambo yayo, ugahita umenya yuko abangaba, ubwo nuvuga ngo ijwi rya alto uko riba riri kuririmba siko soprano biri kuririmba. Murabizi, ibintu bijyanye no guhuza amajwi hazamo n'ibyo bita basse na ténor, iyo ari amajwi yose uko ari ane, ariko ahangaha baduhaye abiri gusa. Ngewe tuvuze kuri rino rya mbere kugira ngo mubashe nibuze kumenya guhuza amanota umaze gusona n'amagambo yayo. Okay, nizere ko nibura hari ukuntu iby'ingenzi tubibonye, nubwo twifashishije soprano gusa. Mwabonye ko hari amanota ya soprano, nibyo, hari aya alto, hari iya ténor, hari na basse. Wenda bibaye byiza ubutaha twazakoresha irindi jwi ritari soprano nitugaruka ku isomo rijya kumera nk'iri ngiri. Ariko icyo wowe wamenya ni uko inota iryo ari ryo ryose, amanota ayo ari yo yose waba wafashe, ijwi iryo ari ryo ryose waba wafashe, yaba ari iryo rya soprano, yaba ari irya alto, yaba ari irya ténor cyangwa irya basse, ijwi iryo ari ryo ryose wafata, uko wasomye amanota n'amagambo niko uyashyiraho. Nta rindi banga riri muri ibyo bintu. Ni ukumenya ngo uburyo inota ryasonnyemo ni nabwo ijambo riri busonemo. Rero reka nze uyu munsi dusoreze aha ngaha iby'iri somo. Ndabashimiye kuba mudukurikira. Mukomeze mumpe comment, kuko hari igihe bimfasha kumenya icyo mukwiriye kumva, cyane cyane nk'abantu baba basanzwe muzi umuziki. Mushobora no kumpa igitekerezo, inyunganizi, inama se, kuba hari ibyo wenda nabasha nko gukosora, tukaba twabasha kugendana neza. Naho ubutaha rero, ndabashimiye cyane.